Mbego, mbego, Muhammad, wongo ni bosi. Shanawe ni indaya mbaya nganja, ha. Kusatia chana chaji teneza we. Simani za chingarura koko. Mbego, mbombo ni ya hanga hawe. Alinye ribjondo. Arui kajigasi, bose ni. Nisa sharono musrandaz. Ndakura za machi wazi, watu na wahari. Amakuru se uriye ngo nze ngufate se kuna njye kureka ka kabanza nazanzu zanje nze mutura aho hepfo ndaje we fuck you wonde ndivugana n'umuntu kwasa kureza se nago ziko twimukiye hahantu ku munara mugatenga uzamutse gatukuntu ukwagera ku munara ugatambika gato urahita uhaba urahita umbona nambaye umupira wa orange ipantaro y'umukara urahita umbona akanya gato I'm going to go to the house. Ndakuraza nta kibazo. Nawe hari kagisa fari. Bakubura nta kintu mubona mu mwepo. Ese
se shiriko wikanze mbonye imboga ihagaze imbere y'urugi imboga Niba bakundira simbizi babona bakubwa bagashya niba ari umuri uri kubacumbamo nta wamenye ariko tu nibuze kuza kumenya iki Ntabivuga ubwo sinkubonye Nese sheri uyu ni muntu ki Ese ubundi uvuyesha uvuye Ntagaraye kuri uru rugi ntegereze gutegereze ubure Uri kugona ese ubundi uri mu musheri wawe ni umuki ni umusheri wawe ngira ni umusheri wawe naga umusheri wanze uzigera bari nese uri umuntu ni umusheri wawe ni umusheri wanje ni umuntu nyine yaraje kusuza gusa uri kutambiye kufite umushitsi uri kutambiye uri umuntu ki wowe wowe uri umuntu ki uri umuntu ki mvaho wowe uzicyacu duye nk'uyu Uri mwana mwana muhereje karengo za mure. Uzugandurira uri muntu ki wowe se? Kuberiki? Ni bini biki? Kwambwe ko nabwo buje ugira sheri mbira, uyu ni muntu ki numuzamu niki? Mbira. Aha, yakubeshe nk'ikirere. Yambeshe ko afite amazu aha hantu hose arahiwe, hari cyeka nimba uri umupanga. Wanjye nago ni umupanga, yambwo warankurira. Ubwo rero yakubeshe ko afite ibipanga. Uyu mwini karya rugo, umukozi wanjye arankurira, nyogeza amasahani n'amasafuriya. Nini se yakubeshe? Yakubeshe ko ibipanga byose ari ibye. Wowe bareke kuneza umwana pe. Oya, none se wowe mubeshe ngo ufite ibipanga? I'm not going to be able to do it. Nimo ngutegereze urufunguzo rwiye kwanza. Akwanzu wiya wakinze cyane uzamasanga arabona. Kandi urebe ndoguhe pe. Eh, kubanza rwaraye kuri handa yanjye. Ndaje nawe uri ndaje yigese kabisa. Akubura na kintu mbona mwe. Ari nyiri byondo. Aruyi karyase bose ni cyane. Meze neza. Meze neza. Biragenda. Biragenda. None se ni wowe waje kureba ngo amukozi wawe. Eh, uriya yari sheri wanjye. Eh. Oya, ubundi wamuretse ukikundanira. Nibyo se koko? Ngiye mfite byose. Hani nyira ngo wanabibonye, uri harikana na uri azakugeza kuki? Cyangwa na wara na urambe cyangwa ukambe. Dore uri mwiza usana. Nibyo se koko? Eh. Urumva twikundaniye byacyamo. Ngiye inyuma hose uteye neza. Ufunze nisho hari ikibazo na kibazo kwikundani oya na kibazo rwose ndumva twahita urukundo sura rumaye ndaruguhaye mbego mbego muhambirwe ngo ni boss sha nawe ni ndaya mbaya nkanja ha apantu we have this cyangwa cyagiteye neza we simani zakingarura koko sha umva akatabuze mu isoko na maduka jyana sha jyana Apa tu we have this? Aku ingin sih jamu cakup jangan kau nunggu gawe cikari deh.